Nongeye kubasuhuza, nshuti bakunze mukurikira Karidinali. Nk'uko mubibona muri tableau, murabonamo Miss Muheto, inyuma ye harimo n'abapolisi bamuherekeje. Nk'uko mubibona, Miss Muheto saa yizi agiye ku rukiko. Ahagana ku isaa 2:30, Miss Muheto nibwo yari agejejwe imbere y'urukiko, ndetse akaba ajyananywe n'uwo bita Fata ku Mavuta. Nk'uko mubibona, Fata ku Mavuta na Miss Muheto bagiye kuburanira icyarimwe mu rukiko. Ubu turi ku ngoro y'urukiko hano, neza neza imbere gato mu kibuga niho bagiye kunyura. Miss Muheto ntabwo bamunyujije muri RIB ngo ajye gukorerwa dosiye, ntabwo byiriwe bibaho. Bavuga ko icyaha cye kitaremereye cyane ku buryo bajya kumukorera dosiye. Icyaha cye kirumvikana cyane, ntabwo ari ibintu byo kwirirwa bajya gushakisha ngo bakore iperereza, ngo ese ngo byagenze bite, ngo ese ngo Miss Muheto kugira ngo abashe kunywa inzoga byamugendekeye gute? Oya, agiye guhita aburanishwa ako kanya. Bivuga ko icyaha cye nikiramuka kimuhama, ashobora gukatirwa hagati y'amezi 6 ndetse n'umwaka n'igice. Ni ukuvuga ngo nibiramuka bimuhamye ibyo byaha byose aregwa cyangwa se ashinjwa, Miss Muheto we murabizi ko arashinjwa gutwara ikinyabiziga nta byangombwa afite, agashinjwa kongera kujya gutwara ibinyabiziga yasinze, ndetse akanagonga, bajya kumufata akiruka. Ibyo byose ni ibyaha ashinjwa Miss Muheto. Nk'uko mubibona muri tableau, murabonamo na Fata ku Mavuta. Fata ku Mavuta, mbibutse ko ibyaha arimo aregwa harimo ibyaha byo guteranya abantu ku mbuga nkoranyambaga, byo guteranya nk'abasitari, akagenda aharabika nk'umusitari amuteranya n'undi nyine, agakurura. Mbese araregwa ni nk'amacakubiri mbese muri rusange. Urimo kumva ko ibyo byaha byose ni ibyaha biremereye cyane. Fata ku Mavuta we yabanjirwa yajya gukorerwa dosiye yimbitse y'ibyaha byose aregwa muri RIB kugira ngo ishyikirizwe ubushinjacyaha. Muri aya masaha y'isaa 4 n'iminota nka 25 nibwo Fata ku Mavuta yari agejejwe imbere y'urukiko. Nk'uko mubona muri tableau, murabona ko bari, murabona Miss Muheto avuye mu modoka, na Fata ku Mavuta nawe murabona avuyemo n'abapolisi benshi bamugaragiye. Nk'uko mubibona, Miss Muheto mu marinete menshi, mu gakote k'umukara ke, birababaje cyane kweri. Ibi ntabwo byakagombye kuba bikwiye nk'umuntu nka Miss gufata imodoka akayijyamo yanyoye, ikindi kandi atazi neza ko, azi neza ko nta ruhushya rwo gutwara afite. Ayo ni amakosa, ntabwo biba byoroshye. Nk'ubu ngubu murabona ko hano ngaha na Fata ku Mavuta nawe mu turinete twinshi ndetse n'isoni ryinshi cyane. Ntabwo biba byoroshye, guys. Ibintu by'imbuga nkoranyambaga ntabwo biba byoroshye kubikoresha. Gusa ibi bintu ntabwo byaza kugenda gutyo. Abasigaye mureke turebereho, twige gukora neza kugira ngo tutazajya aha hantu abandi bari. Ubwo tugiye kubakurikiranira ko urubanza hagati ku mpande zombi ko ruraza kugenda. Mbibutse ko bagiye kubanza uwo bita Miss Muheto, niwe ugiye kubanza kuburanishwa. Ubwo urumva na Fata ku Mavuta araba ari hafi cyane. Tugiye gukomeza tubakurikiranira imbere mu rukiko ko byifashe, turaza kubagezaho uko biraza kugenda neza cyane. Mukomeze mugume kuri iyi channel, mukande subscribe, like, share ndetse na comment. Muraza kumenya neza uko urubanza ruraza kurangira mu gihe kitarambiranye cyane. Ndabakunda cyane, mukomeze mukande subscribe, guys. Reka nze mbakurikiranire, tujyemo indani mu rukiko, twumve ko ibintu biri buze kugenda. Nta kantu na kamwe kari buze kubacika, kuko ndahari 5 kuri 5. Ibintu ni sawa cyane. Nizere ko aho muherereye mumeze neza cyane. Nkomeza kubashimira by'umwihariko ku muntu wese wakanze subscribers, like, share ndetse na comment. N'abandi mutarakandaho, mukandeho mumenyere amakuru ku gihe. Ndabakunda cyane. Ndagira ngo mugume kuri iyi channel. Uko biraza kugenda, turaza kubamenyesha uko biri buze kugenda. Ese Miss Muheto aratsinda cyangwa se Fata ku Mavuta araza gutsinda? Byose tugiye kubirebera hano kuri iyi channel, kuri Cardinal Comedy. Mukomeze mugumeho. Ciao ciao.